Reka ngusuze kandi nkwifurize gukomeza kugubwa neza cyane ubudahwema kutwereka ko ubana natwe umunsi ku munsi urereye hose waba uri mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se uranze igihugu cy'u Rwanda. Reka tukwifurize gukomeza kugubwa neza cyane. None reka tubonere kuguha ikaze muri iyi nkuru ya none. Njuti mukundwa rero, nyemerera turebere hamwe izi breaking news natwe n'amakuru mashya arimo aratugeraho muri kano kanya. Ni inkuru ikomeje kugenda igarukaho cyane mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Abantu benshi bakaba bacitse ururondogoro n'amasasu yaje kumvikana mu karere ka Kamonyi. Abantu benshi bakaba bakomeje kwibaza ibyo amasasu yaje kumvikana hano muri kano karere ka Kamonyi. Natwe rero tukatujira kugira ngo tukuvire muzini muzingo iby'aya makuru ya masasu ndetse n'abaje kurasirwa mu karere ka Kamonyi. Turajira kugira ngo tugusasanurire iby'aya makuru ze gusobanukirwa neza bikomeje kugenda bigarukwaho muri kano karere ka Kamonyi. Ibya masasu yaje kumvikana, ushobora kwise wibaze se aya masasu yaje kumvikana mu karere ka Kamonyi aba harashwe bande se, aba bantu baje kuba baraswa babari bangahe? Byose rero turaje kugira ngo tubigusasanure muri iyi nkuru ya none. Ushobora kwibaza ute se akarere ka Kamonyi ko kaba gatangaza iki kuri aba bantu baje kurasirwa hano muri kano karere? Ese barashwe nande? Rero byose turaje kugira ngo atubikuvire imuzi n'imuzi ngo turagusaba kudutega amatwi ubundi ukagera ku musozo uyu nkuru kugira ngo uze gusobanukirwa neza iby'aya makuru akomeje kugenda agarukwaho cyanditse agarukwaho mu binyamakuru ku mbuga nkoranyambaga. Abantu benshi bakaba bari bacitse urondogoro abibaza iby'aya masasu ndetse n'aba bantu baje kuba barasirwa hano muri kano karere ka Kamonyi. Mbere yuko rero tugaruka kuri iyi nkuru ku buryo burambuye, reka tugusabe gukanda kuri sabone cyangwa subscribe, ntiwibagirwe gukanda ku nzogera kugira ngo nitujye dushyiraho amakuru notification ujye uzibonere mu bambere inkuru zacu ujye uzikurikirana agatanu kuri gatanu. Akurashe cyangwa se paritaje y'amakuru yasangize jusi navane mu kintu, ntiwibagirwe ku like ubundi ujye hasi muri comment usige igitekerezo cyawe. Mwaikaz, tudatinze rero reka twanzikire muri kano karere aka Kamonyi havugwa abantu baje kuba barasirwa muri kano karere ka Kamonyi. Dore ko bivuga ko ari abasore bagera muri babiri baje kuba barasirwa muri kano karere ka Kamonyi. Aba basore rero ushobora kuyoza utese bazize iki cyatumye baraswa? Ni inkuru rero yakomeje kugenda igarukaho cyane mu binyamakuru ku mbuga nkoranyambaga. Abantu benshi bakimara kumva iby'amakuru bakaba bari bacitse urondogoro ndetse benshi bagize ubwoba cyane cyane by'umwihariko baje kuba bakumva aya masasu yaje kuraswa aba basore bagera muri babiri muri kano karere ka Kamonyi. Abantu benshi rero bakaba bakomeje kugenda baterwa urujijo n'aya masasu yaje kumvikana. Gusa makuru twaje kubasha kumenya nuko ari bisambo byari byarazengereje abaturage hano muri kano karere ka Kamonyi bigera muri bibiri rero byaje kuba byaraswa na polisi bishaka kuyirwanya. Aya makuru rero ari kugarukaho cyane, natwe turaje kugira ngo tukuvire muzini muzingo iby'aba basore babiri baje kuba barasirwa muri kano karere. Nkuko rero bikomeje kugarukwaho cyane mu karere ka Kamonyi, polisi yarashe ibisambo bigera muri bibiri byari byarazengereje abaturage bibiba ndetse bikanagerekaho gufata abagore ndetse n'abakobwa muri kano karere bikabafata ku ngufu. Nkuko amakuru yatangajwe bino bisambo amakuru akimara kugera hanze ko byarashwe, bamwe mu baturage bakaba bishimiye ko byaje kuraswa dore ko byari byarazengereje abaturage hano muri kano karere ka Kamonyi. Nta muturage n'umwe ukigenda mu masaha ya nimugoroba kuko wagendaga wese byamufataga bikamwambura. Ibi bikaba byabereye mu karere ka Kamonyi aho abantu babiri baje rero kuba baraswa bari bazwiho ibikorwa by'ubujura no gufata ku ngufu abagore hano muri kano karere ka Kamonyi. Rero bakaba baje kuba baraswa n'inzego z'umutekano baza guhita bahasiga ubuzima.
Ibi byabaye kuwa 30 Nzeri umwaka 2024 bibera mu mudugudu wa Bwirabo akagari kakabagesera mu murenge wa Rugarika ho muri kano karere ka Kamonyi. Niho rero haje kuba harasirwa aba basore bagera muri babiri nkuko amakuru yakomeje kugenda abigaruka ko abasore bari barazengereje abaturage muri kano karere. Abaturage babwiye Radio TV Rwanda dukeshi inkuru ko barashwe n'inzego z'umutekano ari uwitwa Frank ndetse n'uwitwa Enoke bavugwagaho ibikorwa by'ubujura ndetse n'urugomo harimo no gufata ku ngufu abagore n'abakobwa hano muri kano karere ka Kamonyi. Ibyishimo rero bikaba byasaze abaturage bakimara kumva iyi nkuru dore ko bifuzaga ko aba basore bagera muri babiri bari barazengereje uyu murenge. Abaturage rero bakaba barifuje ko bakurwa muri uyu murenge bakarebaho babajyana cyangwa se bakabafunga. Bakaba rero baje kumva iyi nkuru yuko aba basore baje kuraswa ndetse bakabyishimira ku buryo bukomeye cyane. Bamwe mu baturage bagezaho ibi byabereye imbona nkubone bakaba bagize icyo batangaza mu maranga mutima ari hejuru cyane aho ikigaragara bari bishimiye ko aba basore bakurwa muri sosiyete kuko bari barazengereje abaturage muri uyu murenge. Umwe akaba yagize ati aha byabereye nahasanze imodoka mu gitondo ya polisi kuko hari nka saa 11 za mu gitondo naje kumenya ko ari Henoke na Frank. Uyu Henoke bamufashe inshuro nyinshi yambura abantu no mu nzu yabasangagamo nta muntu wagendaga mu masaha y'ijoro ngo abe yafata umuhanda agende. Rero bikaba ari ibintu byo kwishimirwa kuko abasore bari barakomeje kugenda bazengereza abaturage muri uyu murenge. Undi nawe waraho ibi byabereye imbona nkubone na wakaba yaje kugira ati mu gitondo nanyuza hangiye kugemura amandazi nsanga babarashe n'abantu bakuraga ibyaha bibi cyane kwambura abantu gufata ku ngufu abagore ndetse n'abakobwa ugasanga mvuye kuyikorera amafaranga bahise banshyiraho icyuma wamara kuyabaha bagahita abana kwica. Urebye nabi rero iyi ni inkuru yashimishije benshi tukimara kumva ko aba basore barasiwe ahantu turumva ko ubu ngubu tugiye kubaho dutekanye. Umwe mu bo mu muryango warashwe yabwiye umunyamakuru ko bari bamaze iminsi bafungiwe mu kigo cy'inzererezi kubera ibyo bikorwa by'ubujura bitewe no kuzengereza abaturage nk'uko byakomeje kugenda bigarukwa. Umuvugizi wa polisi ACP Rutikanga Boniface yatangaje ko hagikorwa iperereza aho yagize ati nibyo koko hari abajura barasiwe muri biriya bice bitabye Imana kandi turacyakora iperereza. Ndashimira abaturage ubufatanye bagaragaza kandi bakomeze baduha amakuru ahagije kugira ngo dukomeze gukurikirana iki kibazo. Abaturage bavuga ko aba babiri barashwe barabajura bagaheza kuko bari barazengereje abaturage cyane hano mu bikorwa byo kubambura dore ko ntawagendaga mu muhanda mu masaha ya nijoro nk'uko byakomeje kugenda bigarukwaho n'abaturage muri kano karere ka Kamonyi by'umwihariko muri uyu murenge byaje kuba byabera. Nk'uko ngayo rero amakuru akomeje kugenda agarukwaho muri kano karere ka Kamonyi natwe tukaba twari tuje kugira ngo tugezeho update z'iyi nkuru. Niba rwa mbere banyenye twari tugusaba kandi kuri sabone cyangwa se subscribe ntiho bagiye gukanda kunzogera kugira ngo tugeze ushyiraho amakuru notification ugeze ubarure mu bambere inkuru zacu ugeze kurikirana gatanu kuri igatanu kurashira cyangwa se partage ya makuru yasangiza inshuti n'abavari mu kindi wibagirwe ku like kugira hasi no muri comment we wasiga igitekerezo cyawe kuko nacyo nigenze cyane byiza ubishimiritse n'ibira byo birenga kugira ngo tubone uburyo dukosora tujye tukugeza amakuru acukumburanwa ubuhanga amakuru acukumburanwa ubushobozi ndetse amakuru yizewe cyane. Wakoze kuba natwe rero ciao ciao bye bye amakuru naka agaruka.